akamaro ntagereranywa ko kurya ikigori cyokeje. Ibigori byokeje bifite akamaro gakomeye ku mubiri wacu. Abantu benshi ntibazi ibanga ryo kurya ibigori byokeje. Abenshi babirya kubera biryoha cyangwa n'abandi babirya batazi impamvu, ariko buriya kubura ibigori byokeje cyangwa se ikigori cyokeje ku mafunguro yacu ni ukunyagwa zigahera. Reka nguhe ikaze kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Icyo usabwa nta kindi ni ugukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana mu biganiro byacu bya buri munsi, harimo n'amakuru abagezweho. Njye tugiye kubana muri iki kiganiro ni Emmanuel Niringiye Umukiza. Ikaze. Abantu benshi rwose ntibazi akamaro ko kurya ikigori cyokeje, ariko burya uretse kunurira kwacyo gifite n'akamaro gakomeye ku mubiri wacu. Reka nkugezeho akamaro ko kurya ibigori byokeje. Icya mbere nakubwira, ikigori cyokeje gikungahaye ku ntungamubiri ya folic acid. Folic acid ni ingenzi cyane ku mugore utwite, kuko ifasha mu iremwa ry'ubwonko bw'umwana uri mu nda ndetse ikanongerera umubiri wacu amaraso. Nanone folic acid ifasha umubiri kwivura inkorora na bumwe mu burwayi butandukanye bworoheje. Folic acid si ingenzi cyane ku bakuru gusa, ahubwo ku bana ibafasha gukura neza mu gihagararo no mu bwenge. Icya kabiri nakubwira, ikigori cyokeje gikungahaye kuri fibre zifasha mu igogorwa. Burya iyo uriye ikigori cyokeje uba uhaye amara yawe gukora neza umurimo wo kugogora no gusya ibyo turya neza. Fibre ziboneka mu bigori zikaba ari nziza cyane ku migendekere myiza y'igogorwa ndetse no kubaha intungamubiri zakwirakwira mu mubiri hose. Ikigori cyokeje gitanga ibivumbikisho mu mubiri bitanga imbaraga ndetse bikanarinda umubiri kunanirwa. Ikigori cyokeje cyifitemo ubwoko bw'amasukari afasha umubiri kubona imbaraga ndetse ukanabasha gukora igihe kirekire utananirwa. Muri rusange ibigori ni ibinyamafufu byifitemo amafu akungahaye ku bitera imbaraga. Ikigori ni isoko nziza y'ibitera imbaraga, cyaba icyokejwe, gitetswe mu nkono cyangwa icyakozwemo ifu cyangwa kikaribwa hari impungure. Akamaro ka kane, guhekenya ikigori cyokeje bisukura bikanakomeza amenyo. Burya guhekenya ikigori cyokeje bituma amenyo akomera, kandi uko ubihekenya agace kazanywe n'imyanda kakiyomeka ku menyo kagenda kavaho, hanyuma umuntu akagira amenyo akomeye kandi afite isuku. Nanone ikigori cyokeje gishobora kukubera umuganga mwiza w'amenyo, kikagusuzuma ukamenya iryinyo rirwaye cyangwa ryacukutse, kubera ko iyo ugikocoye iryinyo riba rifite ikibazo rihita rikurya, akenshi ugasanga ari utanabizi ko urwaye amenyo. Ikigori cyokeje cyifitemo intungamubiri zirinda amaso. Ikigori cyifitemo intungamubiri na vitamine zituma kigira uruhare mu kurinda amaso ndetse no gutuma hagira ubuzima bwiza. Kubona neza ni ingenzi kandi bituma isi ikuryohera ikakubera nziza. Buriya nurya ikigori uzaba usigasira unarinda amaso yawe. Ikigori kandi cyokeje kirinda ubusaza. Ubushakashatsi bugaragaza ko kurya ikigori cyokeje bituma nyiri kukirya hagira uruhu rwiza rworoshye kandi rukeye, bikaba biterwa n'intungamubiri tugisangamo. Ntago nakibagirwa kukubwira ko hari ibintu tudaha agaciro kandi bifite umumaro munini mu buzima bwacu. Ngiye kugaruka ku ifunguro rya mu gitondo ndakubwiraho ibintu by'ingenzi bigiye birimo tudaha agaciro kandi hari ngombwa. Inzobere mu mirire zitandukanye zigaragaza ko ubushakashatsi bwazo bwagaragaje ko gufata ifunguro rya mu gitondo hari ingenzi, kuko rifasha umubiri kugira ubuzima buzira umuze ndetse rikanarinda umubyibuho ukabije, ko rituma umuntu haca ukubiri no kuryagagura.
Le Figaro yanditse iyi nkuru ivuga ko 76% by'abantu babashije gutakaza n'abagumanye ibiro bari basanganywe. Mu bakoreweho ubushakashatsi mu gihugu cy'Ubufaransa, hari abafataga ifunguro rya mu gitondo ku buryo buhoro kandi ku masaha adahindagurika. Ibi bikaba bitandukanye cyane n'ibimenyetso byo kuvuga ko ifunguro rya mu gitondo ryatuma umuntu yiyongera ibiro. Ngiye kukugezaho zimwe mu mpamvu zerekana ko ifunguro rya mu gitondo hari ingenzi. Ifunguro rya mu gitondo rituma umubiri wongera gukora nk'uko wakoraga umuntu hataryama. Ikindi, ifunguro rituma umuntu ashobora no gutakaza ibiro cyangwa akagumana ibiro hafite. Abashakashatsi bavuga ko abantu bafata ifunguro rya mu gitondo bafite amahirwe menshi yo gutakaza ibiro, kuko umuntu utafashe ifunguro rya mu gitondo iyo hariye hajya byinshi kubera ko aba afite inzara nyinshi, cyangwa hakajya buri kanya kubera ko aba afite inzara, bikaba byanatuma ibiro bye byiyongera ku bwinshi. Ikindi, ifunguro rya mu gitondo rituma umuntu agera ku ntego. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bafata ifunguro rya mu gitondo bakora neza ibyo bashinzwe ndetse bakanatsinda mu bizamini kurusha abadafata iryo funguro ry'ingirakamaro cyane. Banavuga ko rituma ubwenge bukora neza ndetse bugashobora kwakira amakuru mashya nk'amasomo n'ibindi. Ifunguro rya mu gitondo kandi rinarinda umururumba. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bafata ifunguro rya mu gitondo birirwana akanyamuneza nta mururumba bafitiye ibyo kurya bitewe n'ifunguro bafashe mu gitondo. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro cy'ubuzima kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Mboneraho kukwibutsa gukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana mu biganiro byacu bitandukanye, byaba iby'ubuzima, amateka, ubukungu ndetse n'amakuru habagezweho kuri Hot 250 TV. Nje twabanye muri iki kiganiro cy'ubuzima ku kamaro k'ibigori ni Emmanuel Niringiye Umukiza. Naho ubutaha mu kiganiro cyacu cyangwa se amakuru hazaba hagezweho.